And then they are trying to say everybody must follow that. If they had decided that even for a speaker or for a member of parliament, you can't serve for so long, they would be forcing us, they would be asking, saying, no, the speakers cannot stay too long, or the MPs cannot stay, just because they decided, or they had decided. Excellency, they put the debate in the other side. They say, for example, African elections are not trustable, but theirs are trustable. This is the... Fine. Okay. If it is not... If elections in Africa is not to be trusted, why do you even trust the first term? Yes, even for the first 5 years, you could say, no, you don't deserve it because you cheated or you... or you did this and that. In fact, by the way, they even accept those who cheated elections. You see, this is the whole thing. Even when they know that somebody cheated, or actually there was no elections, just somebody declared himself. We have many cases even in our region. They will be quiet. So is that support for democracy? Doesn't make sense. Most of the things they said just don't make sense. They even make them look ridiculous. Thank you, Excellency. Há uma coisa que a presa da República, tu és César Anjoa do Curitiba, tu és Charles Kumar de Vitanda Zamakuru, quanto tu atira níbi tekezo já lá tu aí monara ele já não viu no momento que ele tu atira vai com uma telefone. Tuributsa bari ku murongo wa telefone ko ni ukubwira Perezida wa Repubulika muri ivuganira ntabwo munyuraho arahari turi mu kiganiro namubone uravuga amazina yawe akarere utuyemo ugarukire ku murenge hanyuma ugiye ku gitekerezo cyangwa se icyifuzo ufuza kugeza kuri Perezida wa Repubulika bibaye byiza kandi wafunga wagabanya amajwi rwose yaradiyo ikwegereye na televiziyo ikwegereye kugira ngo atazamo zagira mu bandi murakoze cyane nzi ko mwumva kandi mukumvira twakwakira rero uri ku murongo wa telefone alo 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 yego turakumva mwiriwe yego mwiriwe namwe jya ku mazina nitwa Nshimiyimana Adiriyane ni mu ntara y'amajyaruguru mu karere ka Burera mu murenge wa Butaro hamwe neza iruhande rw'ibitaro mpuzamahanga bya Butaro ni hafi aho ngaho ari Kivumu ibitaro byiza nyakwakire bya Repubulika twubakiye ubu ndi aho ngaho ni mu bitaro yego turakumva aza ku gitekerezo twumvise ko tubere Kivumu ariko aza ku gitekerezo igitekerezo nyakubahwa perezida wa repubulika ndabanza kubashimira cyane ko mwatangije urugamba rwo kubohora igihugu none igihugu kikaba kigeze aheza kandi mugahagarika jenoside yakorewe abatutsi 94 ibyo byose ndabashimira kandi ndabamenyesha ko aba ngaba birirwa bavuga hirya no hino ku maradiyo abo ngabo ni icumwe ry'ibyo bakoze n'umujinya kuko igihugu cyacu baracyishe murakizura ngo cyarazutse none kubera icumwe baba bafite ry'ibyo bakoze baba bashaka kujya kwishyira hamwe ngo batuyobye ariko abaturage abanyaburera cyane cyane turi maso ntabwo tuzabemerera kuko ntabwo twakongera kwemera ko igihugu cyacu cyongera gupfa kandi ndashimira imana yabaduhaye nyakubahwa perezida wa repubulika murakoze cyane ndakumva kandi nyakubahwa perezida wa repubulika abanyaburera hano Butaro mu mirenge 17 igize Burera turagushimira cyane kuko wadukuye muri nyakatsi y'amazu n'iyo ku buriri ku buryo
cya gishanga kitwa Kameranzovu na Rwarugezi twagiraga n'ibikangaga byo kuryamaho ubu dusigaye turyama kuri matora kuko cya gishanga cya Kameranzovu waragitunganyije neza ari nacyo bitera icumwe n'ishari abo bicanyi urangije kugitunganya ubu dusigaye kera kuri inshuro cumi none Rwarugezi rwa Kameranzovu warawutunganyije ubu ruri gutanga amadovize n'amashanyarazi yakuwa perezida imbere turagushima cyane kuko watwubakiye kaminuza mpuzamahanga mu gihe mbere ku ngoma y'igitugu ibyiza byose wasangaga biri kwibanda ahantu hamwe n'ibindi bizaza ya ruguru turagushimira yakuwa perezida wa repubulika kuko twari tumerewe nabi iburera wakurikishije amavunja mu isoko igihe waremaga isoko ntabwo waburaga no guhura n'abantu bageze nko kuri 50 barwaye uburwayi kubera kanyanga nyinshi turakumva none ubungubu turi neza ibyo byose byararangiye kubera wowe nyakubahwa perezida wa repubulika urakoze cyane ndagushimiye bityo rero nyakubahwa perezida Adriane turagira ngo ugane ku musozo turagira ngo usoze igitekerezo cyawe twakire n'abandi igitekerezo cyanjye ni uko ubungubu twiteguye neza kandi duhagaze bwuma nta muntu uzadusubiza inyuma mu byo twagezeho ibyo twagezeho abitugejejeho turamuzi tumufatira iry'iburyo nta muntu wamuduteranyaho dufitanye amateka n'igihango kandi imana yamuduhaye iragahoraho urakoze hirya y'imana ntabwo turi bugeyo nta kindi kiriho ushimiye kwa perezida wa repubulika Adriane turagira ngo twakire n'abandi tega amatwi icyo umukuru w'igihugu akubwira Adriane perezida wa repubulika turagira ngo mugire icyo mubwira Abanyaburera hanyuma twakire n'undi cyane nababwira n'iki se ko yabivuze Adriane yabivuze byose ibyo tugerageza gukora biteza abaturage imbere tuzakomeza n'ibyo namubwiraga ko ibindi biracyari imbere birushijeho murakoze cyane reka twakire undi ku murongo wa telefone tumwibutsa ko atarenza umunota umwe n'igice kugira ngo twakire n'abandi alo niba uri ku murongo wa telefone